naho neza amahoro y'Imana bane namwe nyagasana akomeze kubandindira ndashimira buri muntu wese uri hano ku bwanjye kubwo kunkunda rero reka mbabwire ntagiye mu magambo menshi hari umuntu dufitanye akabifu nshaka kwiyenzaho mama sava twapanze gahonda bwa mbere zirapfa nk'inshuro nk'igihumbi none numva kajinya karamfashe ndavuga ku bundi ubu ngubu uwamukora mu mutwe rero uyu munsi ngiye kumusakuriza mukore mu bwonko muyaze ubundi nazongere kumenyera nago niganye nawe ni mama kandi we nzite mama shani aho neza mze hayo ku masava ubona ngana nawe shamva mubwire oh ya je nire nasaze bibaze kuba ari bwenge byoka uhora wasaze nubundi ugiye uba tayari shumva ejo ni rero ejo ni wengenda ngira ngo ramakuru araza gupfa none se kambanze nkubaze uri kumbwira ibyejo gahunda imaze imyaka n'imyana iko ubundi ko wasaraye ma nyine nuko nayo nakubwiye gahunda y'ejo urumva ndavugana na kubeshye kwa ko cyagiye ese ubundi wowe kutaje gushyira mama sava tinya imana ko waje ni izina ry'Imana naraje n'imbere y'Imana umva ubonye n'imbere y'Imana naraje mu rusengero naraje mitamva mu rusengero ndave mu rusengero nka saa munani n'igice kuko bari bagiye kujya gushyingura ndavuga reka nsimbuke njye kuri ambasade mpite ngaruka ariko njye nagomba kubasanga i Nyamirambo ibyo wari wabimbwiye kuri bugende noneho i Nyamirambo naraje urumva nsanga barangije gushyingura tuhita tujya ahandi kwa Alphonse muri Ntuza iyi gukaraba se wigeze uza oya gukaraba ntabwo nagiyeyo ahandi se wari uri hari he umva mbesire nagiye ku rusengero nsanga bari gusohoka uri kumva njya kumusezera mvayo nayo ndi kumwe na Peace nkajya mubaza mama sapa ntabwo yaje nibaza kandi naramukubajije Peace twarabonanye njyewe naramusuje asohotse mu rusengero agiye kwitaba telefoni ngaho sha ewe nta nshuti mfite gusa dufitanye bifu mva nzagura kabyeri mwana wanjye wenda papa azampanga azakunobe uzanjyane kwa mandi ungurira umuceri sha ndakumbuye wa kintu we sha nayo ndakumbuye nkumbuye ukuntu cyagiye twagiye tungana cyakoze narumiwe uzi ko Nusura atakimpamagara Nusura ntagashobotse Nusura asigaye postinga ibintu bitabaho Nuzura muri iyi minsi niba ari mu gahinda asigaye yipostinye utuntu tubabaje namunahamagara afite agahinda umva ndashaka gucyakora tuzapange dusubireyo tugende utugurire ibiryo wica amande ni wowe wari uzi ngo cyaze ndabyemeye nzakora none se mva nkubaze Shanice umutumye ko mubonye Shanice sumubonye mu Kiyovu akareka ntagari Shanice ari kwa papa maze abana banjye bari kwa papa na ngende mu rugo muri kumwe wa bari ku gisozi ngende mu rugo igikwa none umwana wawe si muzi mama sava ndamubonye ari kumwe n'undi muntu Shanice ari kumwe nande ni umusore umusore we ntago muzi pe sina rya Yesu Shanice shantaga ariwe ntabwo umwana wanjye ajya asohoka mu gipangu kanyumvira umwana ubu se noneho reka mvuge ko nibeshye da ubu naki umwana wawe urabizi ukuntu umusa Shanice umubonye se mu Kiyovu he hano hafi na Karisimbi uwo muntu bari kumwe ameze ate nabonye asu namufashe mu mutwe we ni umusore muremure ako bidakabije b'imibiri yombi mbese ku basaza banjye batarimo none se mva nkubwire wagiye wahavuye se de wavuye ahantu bari bo njyewe urumva nari ngiye kujya kureba cita twari dufitanye gahunda nyine manyura gutyo ariko ntago ndagera kure umva nkubwire keca mbabarira ndakwinginze niba wasubira inyuma niba ubigenza gute wowe genda ureba ahantu bari sibyo uwo muntu bari kumwe ntago muzi mwana we umva ndaje sibyo mfashe moto ndaje none se
ni gute ubwo umwana wawe yaba yagiye bakamuhumura nyine nanjye ubwo nibyo ndi kwibaza ariko wowe banza ugende umurebe mana urebe ni umwana wanjye ari muzima njewe mpiteza ndaje reka nabare namubonye ahagaze ku muhanda wagira bari bategereje nk'imodoka ishobora byose kica wagiye kundebera koko mbabarira ndakwinye reka nkwereke ngiye kugenda nitsanga bagihari njewe ndahaguma oya ntuhagume gusaba gufata umwana njewe ndaje ngiye gufata umuntu se niyisaza yisaza se yisaza iki uwo muntu se ndamuzi nitsanga ari musaza wanjye ndavuga ni kucyo wajyanye umwana utambwiye ariko nanone ntago watuma umwana agenda kica basi mufate nk'aho ari kambi bajyanye oya none se nguhamagaye n'ubundi nuko wenda nabanje andi magambo yo kunguhamagaye kugira ngo numve niba uri na hafi nze mbonane nawe mana umva ndaje sibyo reka nze njyeyo ndebe Imana ifashe nibabe bagiye simukadi ya mama Sava nayishyuha hakubi ngaho nimero reka mama Sava aze kandi ndi kumubeshya ndago Rwanda we ndapfuye nk'abantu mwe naza ndabigirane ngaho ndangije kwambara ndaje reka mfate savana uya wigiza sujya he umwana wawe namubonye huzwe wasaze none se kecha reka kubwire cyo wambese ushate kecha kecha uza hano mutima warugeze warugiye shakecha uri umugome ibi bintu zabipishura nabyo wanyishyura nabwo ngiye narindi kukwishyonye nukajya umbeshya singana nawe ndimbere ya kamera yari planka ngukoreye nisohoko uzayifate wirebe wiyumve abantu mwari muzi ko mama Sava ari seriye nta kintu yiritseho mana we uri imbere ya kamera shako nawe ibintu nkore we uravuga ukavuga n'umwana wanjye shakecha n'uzongiye gukina umwana wanjye akantu nagombaga kukwishyura kuko umaze kumbeshya kenshi pe ariko nzabikwishyura ndumva reka nkubwire ibyo nzabikwishyura umenye ko nako mugiye mbite nzakwishyura kandi ubaye umubyeyi mwiza tuvanyemo amadeni ahubwo tuzahure tujya kurya umuceri ibaze ko nari maze kwambara inkweto ayo pore sheri yezu we imana ikorohereze imana ikubabarire wowe utuze wowe imana ikubabarire yako nzabikwishyura ntabwo birangiriya none se umva nkubwi ayo umugabo wanshi atayambuze nyonga bayi ntuzongere kumbeshya ariko masava umva ahubwo wowe ntuzongere kumbeshya umbeshyere ku mwana wa kano oya ku mwana aho birarangiye umva aze mpamagare mutabaze umbwire umugore nzamwinikira umva nkubwire umwana birarangiye ndagusezeranya ariko niwongera kumbeshya tugahana gahunda igapfa nzongera urande muki umva noneho gahunda yawe ndayemeye urakoze kuyemera kandi nuyikora abantu bazabibona nongera kumbeshya nayo nzongera noneho dupange noneho ndabyemeye ejo cyangwa ejo bundi tubipange nta kibazo bayi mw'abantu mwakoze kunkurikira uyu munsi nta magambo menshi mfite ariko mama Sava yarasaze uzi ko umwana w'umuntu ari ikintu gikomeye umva ye ariko tita yarasaze ibintu byo gusama ntabwo nzahana bikuye umenya ari ibyo hari bimujemo apfa kubivuga sibyo gatsirwe bayi bayi mwakoze kunkurikira ndabakunda